Muraho neza, nishimiye kubagezaho ikiganiro cy'ingenzi cy'uyu munsi. Nitwa Eric Ngabo. Muri iyi video tugiye kuganira ku kintu cy'ingenzi cyane, ari cyo uko watandukana n'agahinda gakabije. Iyi ni ingingo ikomeye mu buzima bwa buri wese, kuko twese turi mu rugendo rwo guhangana n'agahinda, ariko twese dushobora gufata inzira nziza yo kubyitwaramo. Agahinda gakabije ni igihe umuntu yumva atishimye ku buryo budasanzwe, akumva umutima uremerewe cyangwa agatakaza icyizere mu buzima. Gashobora guterwa n'impamvu zitandukanye: gutakaza umuntu ukunda, ibibazo by'ubuzima, imirimo itagenda neza cyangwa ibindi bintu byinshi bishobora kwangiza umutima. Agahinda gakabije kagira ingaruka nyinshi ku buzima bw'umuntu. Bishobora gutuma umuntu atabona amahirwe yo gukomeza imbere, gutakaza imbaraga no kwiyumva mu buzima nk'aho atari we. Kubana n'agahinda birakomeye, ariko si byo bigomba kugena amahoro yacu. Nubwo agahinda gakabije kenshi kaza ari ikibazo gikomeye, hari ibintu byinshi ushobora gukora kugira ngo utandukane nako. Dore bumwe mu buryo bwagufasha. Iyo wumva agahinda, biba byiza gufata umwanya wo guhumeka no gutuza. Kenshi bifasha guhindura uburyo twiyumva. Ni byiza kuganira n'abandi, cyane cyane umuntu ugufasha kumva no kubona ibisubizo. Ibyo bigufasha kubona ko hari abantu bakuri hafi kandi bagufasha mu rugendo. Kuba hamwe n'inshuti, gukora ibintu ukunda, ndetse no gushaka impamvu nshya zo guseka no kwishima, bishobora kugufasha gutandukana n'agahinda. Buri gihe mu buzima tuzagira ibyago, ariko ntabwo ariko byemeza ko tuzaguma mu gahinda, kuko dushobora guhindura imyumvire yacu no kwiga gutandukanya agahinda n'imbaraga dufite, nibyo bizadufasha kubaho neza. Niba uri mu gahinda gakabije, ntabwo uri wenyine. Niba wumva ko ibintu bigucanze cyane, ni byiza kwegera umuntu wabigenewe, nk'umujyanama cyangwa umuhanga mu by'ubuzima bwo mu mutwe. Uko Dr Manyusi Gasana, inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe, abisobanura. Kuri we, depression ni igihe umutwe wawe utekereza ibintu byinshi birenze ubushobozi bwawo, bigatuma uba mu gahinda cyangwa mu iteshamutwe ritarangira ngo utuze. Ushobora kubura ituze ndetse ukagira ibintu utinya, ukagira impagarara zikabije mu mutima, ugatangira kugera aho umutwe unanirwa, ukabura ibitotsi. Depression ishobora kandi kugira ingaruka mbi ku mibanire yawe n'abavandimwe cyangwa umuryango wawe, kugeza aho bigera aho bisarika ubuzima bwawe, ugatakaza ibyishimo, ukumva n'isano yawe n'abandi ntacyo isobanura. Hari igihe umuntu ageraho akigunga, akumva atagifite isano n'abandi, akaba yifata nk'aho atari mu isi kimwe n'abandi. Ibimenyetso by'ibanze by'umuntu ufite depression ni igihe umuntu yumva ubuzima busa nk'aho buyonga, kugeza aho ashobora kugera aho abura icyanga cyo kubaho, akumva ko kubaho birutwa no kutabaho. Umuntu yumva kandi amarangamutima ye yahindutse, akumva atagikeneye gusabana n'abandi, ibyo wakundaga ukabizinukwa, ndetse ukageraho uzinukwa imibereho yawe, ukumva utagikeneye no kubaho. Iyo depression ikabije ishobora gutera indwara zinyuranye nka diyabete, indwara z'igifu, indwara z'imitsi, ndetse ishobora no gutera ibibazo by'amaso. Muri icyo gihe depression iba yarenze urwego rw'iteshamutwe risanzwe, ikaba ubumuga bukabije. Dr Gasana kandi avuga ko imibereho umuntu anyuramo ariyo itera ako gahinda. Ushobora gutungurwa, guhemukirwa, kubura abantu bakwegereye cyangwa gukora cyane bihangayikisha kandi utunguka. Ushobora guhomba mu mishinga ikomeye cyane, ukabona ibyo wari ugiye kugeraho bitwawe, ariho ubuzima bwawe n'ahazaza h'umuryango wawe wabirebaga, ugasanga isi ikubereye mbi kuruta uko wabitekerezaga. Iyo depression igeze ku rwego rukomeye, ushobora kugera aho wumva ubuzima bukurambiye, maze ukaba wanakwiyahura. Nizere ko ubu buryo bwiza bwo gutandukana n'agahinda gakabije buzabafasha gutangira inzira nziza y'ubuzima. Ibibazo n'agahinda bizahora bihari, ariko dufite ubushobozi bwo guhangana nabyo. Ntimuzibagirwe kumusangiza ibitekerezo byanyu. Kora like, kora share, ndetse ukande n'akazogera kugira ngo ibiganiro by'ubutaha bitazagucika. Murakoze kubana nanjye muri iki kiganiro, tuzabonana mu kiganiro gikurikira. Think I've had enough. some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still.